Yesu nashimwe bakunzi ba Jesus Army Church, nkuko mukunze kudukurikira. Ikiganiro ni Tomorrow People nakagaruka. Bakunzi bagenzi dufatanyije urugendo rugana mu ijuru, ndagira ngo uyu munsi tuganire ku kwizera. Kane ku kwizera turebe ibyitegererezo by'abizeye muri Bibiliya. Akenshi iyo usoma Bibiliya nta hantu nigeze mbona ibyitegererezo by'abasenze amasengesho menshi, ahubwo mbona ibyitegererezo by'abizeye. Imana nishimwe. Bivuze ngo n'Imana iravuga ngo umuntu utizera ntabwo abasha kunezeza Imana. Bivuze ngo Bible nibivuga ngo utizera ntabasha kunezeza Imana, nuko Imana irabizi yuko tuzabeshwaho no kwizera. Hari ukwizera kubeshaho. Ukwizera kubeshaho nuko Imana yavuze ngo ukwizera kubeshaho nuko aho mu kwizera Imana ariho yashyize bya bintu bizatunga umukristo. Bya bintu bizatunga umukristo bihishe muri depo bita kwizera. Imana nishimwe. Mureke dusome mu gitabo cy'Abaheburayo, Abaheburayo igice cyabo cya 11, batubwira ibyitegererezo by'abizeye. Ndetse bakatubwira yuko Abeli kubera ko yizeye niyo byatumye atanga igitambo kirenze iki cy'umuvandimwe we Kayini. Bagakomeza batubwira ko Enoki yajyanywe mu ijuru kubera yuko yizeye. Ntabwo ari kubera ko yasenze, ntabwo ari kubera ko yazamutse imisozi myinshi, ntabwo ari kubera yuko yirije igihe kirekire, no, ahubwo yari yizeye. 7 ku murongo wa 7 mu gice cya 11 cy'Abaheburayo batubwira uburyo Nowa yari yizeye. Igihe Imana yamubwiraga yuko hari umujinya ugiye gutera, arizera. Bituma baza inkuge, kabone nubwo icyo gihe abaza inkuge hari ku manywa y'ihangu ari ku zuba nta mvura igwa, ariko arizera. Aba ndi kubabwira abantu muri Bible, mu mateka bagize ukwizera, kandi ukwizera kwabo na n'iyi saha biracyatubera urugero. Na Sara nawe yarizeye, ariko muri icyo gihe cyo ko yari yizeye Imana, muri uko kwizera Imana bituma umuntu twagiranye nk'aho yari yarapfuye, kubera ko igihe yari agezemo ntabwo yabasha kubyara. Arizera, ariko aza kuba nyirakuruza w'amahanga menshi. Kwizera rero, reka ndi kugira ngo mbabwire niki cyatuma umuntu udafite kwizera Imana imwongerera kwizera. Ahangaha ntabwo ari twebwe ba mbere bagize ukwizera gukeya, kubera ko n'intumwa za Yesu Kristo zigeze zigira kwizera gukeya. Bituma Yesu Kristo agera ku rugero babwira ngo muramutse mufite ukwizera kungana n'akabuto ka sinapu, mwabwira umusozi ngo shinguka aha ujye mu nyanja. Ariko arababwira ngo mufite kwizera gukeya. Undi munsi barongera bajya, kubera ko yajyaga agatuma babiri bakagenda bakajya kuvuga ivugabutumwa. Barangije birukana dayimoni, abadayimoni barabasuzugura kubera bari bafite kwizera gukeya. Maze Yesu Kristo arababwira ngo yemwe mwabafite kwizera guke cyemwe nzageza hehe kubana nawe. Kwizera niki cyatuma Imana itwongera kwizera? Kugira ngo ngubwire yuko kwizera atari ku muntu, ni Imana itanga kwizera. Imana nitugirire neza. Mureke dusome mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Luka igice cya 17, batubwira ibyo kwizera. Ku murongo wa 7 wa 5, abigishwa ba Yesu Kristo babwira Yesu ngo twigishe kwizera, twongerere, ngo twongerere kwizera. Maze Yesu Kristo ntabwo yabongereye kwizera, ahubwo yababwiye ikintu gikomeye cyane. Usomye mu gice cya 17 mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Luka, guhera ku murongo waho wa 7, Yesu Kristo yahise abacira umugani ubasobanurira yuko kwizera
Imana izabongerera kwizera ari uko bakoze ibyo bategetswe kandi bagakora n'ibyo badategetswe. Ni ukuvuga ngo ni nk'uko umuntu waba ukoze imirimo yose ushinzwe ariko ukongeraho n'indi udashinzwe. Niba Bibiliya ivuga ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, ukamukunda kurusha uko wikunda. Niba Bibiliya ivuga ngo utange icya cumi, ugatanga n'arenze icya cumi. Niba Bibiliya ivuze ngo mutange musure abarwayi, ibyo ukabikora ukongeraho no kubafasha, Imana nitugirire neza. Yesu Kristo arangije abacira umugani arababwira ngo ninde muri mwe ufite umugaragu umuhingira cyangwa umuragirira intama, ashobora kuva mu mirimo ye akamubwira ngo ngwino wicare ufungure. Ku murongo wa 8 ngo ahubwo ntiyamubwira ati banza untunganyirize ibyo kurya cyanjye, ukenyere umpereze ibyo kurya, ngo hanyuma nawe ubone kurya. Ku murongo waho wa 10 baravuga ngo mbese uwo mugaragu aramutse akoze ibyo ngibyo ni iki akaba yashimirwa? Maze Yesu Kristo abwira intumwa zari zimubwiye ngo twongere kwizera, arazibwira ngo igihe cyose muzaba mumaze gukora ibyo mwategetswe byose, muzakome mu mashyi muvuge ngo turi abagaragu n'imburamumaro. Ni ukuvuga ngo gukora ibyo wategetswe, ugakora ibyo ijambo ry'Imana risaba, ukongeraho n'ibindi, ibyo bizakingura amarembo y'ijuru, bizatuma Imana ikongera kwizera. Imana niturengere. Imana niturengere. Ni ukuvuga ngo ikintu cyonyine wakora Imana ikakongera kwizera, nimba uri umukristo ukaba usenga, ukaba waremeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ikintu wakora kugira ngo Imana ikongere kwizera ni imirimo. Ni imirimo yabera, ugakora icyo Mwuka Wera akubwira. Nukora icyo Imana ikubwira ndetse ukongeraho n'ibindi bikorwa by'urukundo, byose ukabikora mu rukundo, Imana izakongera kwizera. Yesu Kristo nicyo yabwiye intumwa zamusaga kwizera, kuko zari zigeze ku rugero zigenda zikirukana abadayimoni bakanga kugenda. Yesu Kristo arababwira ngo niba mushaka kwizera kurenzeho, kuzamuka muri level yo kwizera, mukore iby'amategeko babwira ndetse munakore n'ibindi. Mukore ibyo ijambo ry'Imana rivuga ndetse mwongereho n'ibindi, byose ari mu rukundo. Umuvandimwe wa Yesu Kristo ari we Yakobo mu gice cyaho cya kabiri, Yakobo mu gice cyaho cya kabiri yaravuze ngo kwizera kudafite imirimo ngo kuba gupfuye. Reka dusome urwandiko rwanditswe na Yakobo igice cyaho cya kabiri umurongo wa 19, haravuga ngo ese wizera yuko Imana ari imwe rukumbi? Ngo ni byiza. Ngo ariko ibyo bo n'abadayimoni barabyizera ngo kandi bagahinda umushyitsi. Ni ukuvuga ngo kuba wizera yuko Imana ari imwe, ukaba wizera yuko Yesu Kristo yavutse yewe akanapfa akanabanga ku musaraba, ibyo n'abadayimoni barabizi. Ndetse no kuba bazi yuko Imana ari imwe kandi banabyumva, niyo bumvishe ijambo bakumva izina rya Yesu bahinda umushyitsi. Ariko ku murongo wa 20 hano baratubwira ngo wa muntu utagira umumaro we, ngo ntuzi yuko kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Ni ukuvuga ngo umuntu aramutse yizeye ariko ntakore, uko kwizera kwe kuba gupfuye. Yewe Bible hanga iravuga ngo nta naho kuba gutandukaniye nuko abadayimoni. Ngo mbese sogokuruza Aburahamu ntiyatsindishirijwe n'imirimo ye ubwo yatangaga Isaka umwana we ngo atambwe ku gicaniro? Aburahamu yego yarizeye, ariko nyuma yuko yizeye ibyo Imana yamubwiye, arangije akora n'imirimo.
reka mbwire undi muntu wese waba atekereza yuko turi mu gihe cy'ubuntu. Yego nimo turi mu gihe cy'ubuntu, yuko nta mirimo abasha gukora kugira ngo ibe yabasha kugira ikimumarira mu bwami bw'Imana, aho yaba yibeshye. Yego ni byiza yuko Yesu Kristo ari igitambo kizima ndetse yaducunguye, ariko hari imirimo y'abera: gufasha abatishoboye, kugira urukundo, gusapotinga minisiteri. Ibyo byose ni imirimo y'abera, kandi Pawulo yaravuze ngo imirimo y'abera izabaherekeza. Imana nishimwe. Arongera avuga kandi iyo mirimo izageragereshwa umuriro. Bivuze ngo nshuti dufatanyije urugendo, muvandimwe dufatanyije urugendo rugana mu ijuru, ntuzigere wihenda. Biblia iravuga ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa, kandi intwarane zibugishamo imbaraga. Yesu Kristo niwe bivuze ngo uhereye mu gihe cya Yohana ukageza na n'ubu, ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi intwarane ziwugishamo imbaraga. Imana nishimwe. Imana nishimwe. Ikomeze turengere, kandi Imana ikomeze kutwongerera kwizera. Imana ikomeze kutwongerera kwizera. Kandi weho muntu wemeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ukaba usoma Bible buri munsi, ariko ukaba utarakira Mwuka Wera ngo akuvugishe, akubwire n'ibiki byenda kuba, akubwire ni hehe ho kujya, akubwire n'iki cyo gukora, akubwire ni bande bakugumana nabo, akubwire ni hehe wahungira cyangwa se ni hehe utakaba bayihungira, akubwire icyo gukora. Nagusaba kugira ngo ukomeze gusenga, kandi ukomeze n'imirimo, ukomeze kugira ngo kwizera kwawe kugende kuzamuka, kugira ngo uzageraho wumve ijwi rya Mwuka Wera, kuko Mwuka Wera twahawe ashoboye byose, abera hose icyarimwe, kandi aravuga. Rero nabasha kukuvugisha, icyo gihe nibwo uzamenya icyo gukora. Mu bukwe bw'Ikana, Mariya abwira abahereza ati icyo ababwira mu gikore. Bakoze icyo ababwira kuko babashaga kucyumva, ntibari bipfamatwi, kandi hose yaje kugenda neza. Kugira ngo Imana izatwongere kwizera, nuko tugomba gukora ibyo itubwira biri mu ijambo ryayo, ndetse tukumva na Mwuka Wera ibyo atubwira, kuko Yesu Kristo yaravuze ngo Mwuka Wera naza azabayobora mu kuri kose, yewe azanababwira n'ibyenda kuba. Yewe Mwuka Wera dufite ubu ngubu atubwira ibyenda kuba, akatubwira n'ibiki byo gukora ndetse n'ibiki byo kudakora. Soza reka nze nkubwire ikibazo ugomba gutekereza. Wibaze ngo ese uyu mwanya Mwuka Wera ko ari buzacyura itorero, ndamwumva cyangwa ndi igipfamatwi? Ese Mwuka Wera ibyo anyeretse ndabibona cyangwa se narahumye? Hari itorero riri mu byahishuwe muri aya matorero 7 Yohana yandikiye bita Laodikiya, ryari rizi ko ribona kandi ari impumyi, ryari rizi ko ryumva kandi ari ibipfamatwi, kandi ryari rizi ko rikize kandi ubwabo ari abatindi bo kubabarirwa. Rero ubasha kuvuga ngo ese Mwuka Wera ndamwumva? Ese Yesu niba ntamwumva uyu mwanya, mu Mwuka Wera Yesu Kristo impanda iramutse ivuze, bikaba ngombwa yuko Mwuka Wera atwara itorero, niba utumva nonaha, uwo mwanya nibwo watangira kumva. Imana niturengere. Imana niturengere. Rero reka dusabe kugira ngo Mwuka Wera akomeze kuturinda, aturindire muri iyi si yanduye, atubwire n'iki cyo kwegera n'icyo kutegera, kandi dukomeze dusenge na Mwuka Wera uko atunihira adusabire, kugira ngo Imana itwongere kwizera, kuko umukiranutsi w'Imana azabeshwaho no kwizera. Rero mwakoze gukurikira, ikindi tuzongere guhurira kuri iyi channel tutishwe n'ibyaha, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ciao ciao.